muri kuko umusaruro mbumbe w'igihugu wifashe mu gihembwe cya mbere cy'umwaka w'2018 umuyobozi w'ikigo cy'igihugu kibarurishamo ibari murangwa Yusufu yagaragaje ko umusaruro w'ubuhinzi wazamutse ku rugero rw'8%. Izindi nzego nk'umusaruro w'inganda nazo zazamutse ku rugero rw'7%, mu gihe umusaruro wa serivisi wazamutse ku rugero rw'12%. Mu buhinzi ngo umusaruro w'igihembwe cya mbere cy'ihinga wabaye mwiza, ndetse by'akarusho ku byoherezwa hanze y'u Rwanda umusaruro wazamutse 46%. Mu ntangiro z'uyu mwaka igihugu kibasiwe n'ibiza bitasize n'ibihingwa byari mu mirima. Kuri Ministeri w'Imari n'Igenamigambi Dr. Luzien Ndagijimana, ingaruka z'ibi biza zakwitegwa mu gihembwe cya gatatu cy'uyu mwaka. Bizagaragara mu gihembwe kitari kigikuru kizakurikiraho cya kabiri ahubwo mu cya gatatu, bitewe n'igihe n'imibare igenderwaho iyo ikigo cy'abarushamibare gikora imibare ya izamuka ry'ubukungu bwa buri gihembwe. Ni ukuvuga ngo ntabwo igihembwe kizakurikiraho cya kabiri kizakivuga ibyasaruwe mu gihe kibanza, ku buryo iriya ingaruka zabyo tuzayibona mu gihembwe cya gatatu. Ikindi navuga ni uko kumenya neza ingaruka zayo ku bukungu bwose ni ukureba ku buhinzi nyirizina, ariko no kureba uburyo izindi sekta zizaba zazamutse zijyanye na serivisi n'inganda. Nubwo muri rusange umusaruro w'inganda nawo wazamutse, ariko si ku nganda zose, kuko kuzikora ibinyobwa n'itabi ho wagabanutseho 2%.